baraza bakakubwira ngo ngo le candidat crédible crédible mu urumva baravuga ngo abakandida bafatika Perezida Kagame yarabakumiriye babuza guhangana nabo wajya kureba ugasanga barakubwira Diane Rwigara mu minsi ishize ejo nari ndimo kubivugaho niyo muvuze ndisekera gusa kubera kuko urumva iyo uvuze ngo Perezida Kagame yatinye Diane Rwigara mu matora kwa mutsinda matora ubundi se ni muntu ki aha icyo nicyo kibazo ukwiye kubuheraho hanyuma iyo uvuze ngo yatinye Ingabire ntabwo wamutandukanya n'amateka ye. Ingabire uhe ni bayi. Ingabire hari bayi Ingabire benshi. Hari Ingabire Victoire bavuga ngo yaje gushinga ishyaka bamwangira kwiyamamaza ntabwo ntekereza yuko ari umuntu dukwiye kujya tunatindaho ni umuntu ufite amateka ye watangiriye muri za RDR. RDR na FDR ni ntabwo bitandukanye cyane. FDR yatangiye mu 2000 ivuye muri RDR igice kimwe kitwaga mbere yabanje kwitwa ARIR igizwe n'abahoza ari abasirikare hano n'interahamwe hanyuma Ingabire abanza kuyobora RDR RDR birakomeza birazurungutana mu Bufaransa nyuma yaho baza gushinga ikitwa FDU inkingi na n'ubu bakubwira ko ari ishyaka rigikorera hanze FDU inkingi ni MRND yahinduye izina n'abatabizi babimenye nta nibanga ririmo ni MRND yahinduye izina ubwo rero ikibazo nini abantu rero bayigize bayirimo bari hanze abayirimo bayiri hanze no ubona more figure z'abahoze ku butegetsi hano kera ubwo ngubwo ntabwo uko ibintu byose abantu bakora hano hari abakubwira ngo wowe wahoze umbwira ngo opposition sinzi icyo wise opposition cyangwa se niba ari abavugaga ko bafite ibyo batemera ku butegetsi bw'u Rwanda mu bihe byashize abenshi turaziranye twaravuganaga abenshi nzi n'abari muri hari abantu bari muri nostalgie ya MRND bo bakubwira bati muri 94 twatakaje ubutegetsi uzabakurikirane n'abantu usanga bakubwira batari ko bagafata genocide nayo ikaba politique nibyo nakubwiye ngo uzana ingengabitekerezo ukazana gupfobya genocide ukabigira umurongo wa politique warangiza ukavuga ngo bagukumiriye wabonye abantu rwose barajya ku maradiyo bakakubwira ngo ariko ngo Perezida Kagame ngo yohereje Gerard Gahima na Claude Dusaidi bajya muri ONU ngo bajya kubuza ingabo za ONU gutabara ibyo bivuze iki bivuze ngo Perezida Kagame niwe watumye ONU tohereza abantu batubuza kwica abantu icyo nicyo bivuze donc ugasanga iyo ni justification abantu bakazana theory ngo za double genocide zo kuvuga ngo habayeho genocide ebyiri ugasanga aba bantu bose bakubwira ukongeraho na Paul Rusesabagina me mushoze uze ko Rusesabagina we yavuye hano nkunda kubivuga urubanza rwabaye ku mugaragaro ibyo yakurikiranyweho murabizi ntabwo nshaka kujya muri dossier ava hano ahawe imbabazi na Ingabire ubwe yavuye hano ahawe imbabazi akigera mu Rwanda 2010 diskuru yavugiye ku gisozi murayibuka nayo yaravugaga ngo ageze ku rwibutso rw'abatutsi abaza n'urw'abahutu ahoruri ibyo ni ibintu biri on record donc ni ukuvuga yuko rero ikibazo ni ikihe rero nuvuga ko iyo abantu nakubwiye bya bintu bigize ubuzima bw'igihugu ntabwo ari byo bavuga abantu bafashe genocide niyo barimo gukoresha politique noneho bakakubwira bati ariko RPF niyo yarashe indege RPF yishe abahutu ngiyo programme politique bafite ibyo bintu rero ntabwo ari byo bintu wazanira abanyarwanda muri iki gihe si nabyo bakeneye kumva none rero abantu bakakubwira ngo abantu bakumiriwe aba bakandida rero b'abazungu icyo ikihawe ni iki wavuze icyo bitaba abazungu oya naba abazungu kuko ntabwo ari abakandida b'abanyarwanda kuko ndakubwira ko hari abantu babarakare hari abantu batakaje ubutegetsi ahangaha abari barimo gukora genocide ahangaha ibintu rero byose u Rwanda ruzakora ruyobowe na Perezida Kagame umukandida w'ishyaka RPF yabanje kugira RPA igahagarika genocide igahindura ubuzima bw'abanyarwanda uzi kuva muri 94 twari turi kuri zero reba aho tugeze ntabwo aba bantu bari muri nostalgie ya MRND ntabwo ibyo bintu bazigera babyemera bazakomeza kuvuga ko mu Rwanda hari ubutegetsi bw'igitugu bazakomeza kuvuga ko hari ubutegetsi bwagize genocide turufu ya politique bazakomeza kuvuga yuko bakumirwa kwiyamamaza ariko ugiye kureba programu zabo ntazo bagira nizo nakubwiye donc ngire rero ngatekereza yuko aba bantu bose iyo bareba noneho umuntu araje aza avuye muri FDU yayoboraga FDU ageze hano mu Rwanda ashinga ikintu ngo cyitwa Darufa Umurinzi icyo kintu Darufa Umurinzi na FDU bitandukaniye hehe ufite icyo yayoboraga hanze kigikora ntabwo cyasheshwe nibura ngo uvuge uti iki kintu cyahinduye izina
ariko none wagiye kure bugasanga mu madosiye aba bantu mu byaha bakurikiranwa uziko uyu yasabyihanagura busembwa ntibarimuha mu muri dosiye uziko hari imenyetso byagiye bigaragara ibyavuye mu Bubiligi byavuye mu Buholandi za transferi z'amafaranga ajya muri FDL kwa rusesa abagenda amafaranga muri FRN muzi ibintu byabereye Nyabimata aba bantu nibo abazungu bakubwira ngo aba ni abakandida bakumiriwe kuza kwiyamamaza par conséquent mu Rwanda ntabwo hari demokarasi ari nabyo nashakaga kukubwira yuko babuze amatora ahandi wavuze uti amatora yabaye mu mutozo ejo bundi ko mu Bwongereza yabaye Labour Party igatsinda wigeze ubona ama imyotsi icumba irondere wigeze ubona batwika amapine ikibazo rero gihari barimo barabona kuki amatora yo mu Rwanda atameze nk'ayahandi muri Afrika kuki iki gihugu kirimo gushobora gukora ibintu byacyo mu mutuzo mu buryo buri smart kitaje no gusabiriza inkunga y'amatora ibintu abanyarwanda barimo gukora abazungu ntago bashaka ko amatora yaba ngo arangire nta muntu upfuye cyangwa nta muntu utuza birondovo donc icyo nicyo kibazo kimwe gihari ariko uko byagenda kugira niba hari umuntu watakaje ubutegetsi yari abufite nubundi ntabwo azigera yemera ko bihari bikora neza nagira ngo utugereranyirize uko amatora yagiye aba 2013 2017 bo 2013 nibyo 2013 nari impari ariko nuwashaka yasubira inyuma nubwo ntashaka kujya kubivuga ikintu cyo gukora politique ishingiye kuri ibyo bintu bita moko nubu no muri abo bakandida nahoze mvuga harabakibifite mu mutwe abashaka kuba bakandida tuvuga yes harabakishaka kubikoresha kuko mu 2003 kuko bigenda gute ngiye bijye binangora kwita wenda n'umuntu ngo numuheza ngone kera amatora ukuntu bayabaga hari icyo bita demokarasi matematike ni iki nubu ngubu hari abantu badafite yindi programme bakwereka abaturage na nubu bagifite mu mutwe ngo abahutu turi benshi ngo umuhutu yiyamamaje ngo yatsinda icyo kintu bagakomeza bakagikoresha kuko wenda mu bihe byashize bazi ko ubugabo si babandi wa mudamu kukamonyi aririmba ngo azabatsinda aha nibyo aribyo avugwa umudamu kukamonyi wavuga ati byari byabananiye erega kuko ifu kureba kuko nje nibyo na mpamvu nakubwiye uwo muntu uvuga ngo ni opoza biba bigoye kumutandukanya n'uwo ari we n'amateka ye kuko icyo nkubwira nakubwiye ngo abantu bari muri ideoloji yayoboye igihugu mbere ya 94 n'inkotanyi zataye umurongo nibo bantu kugeza ubu ngubu mumbwira ko ari abantu bari baratezwe iturufu y'amoko ko ari benshi n'abantu twabonye ku bibuga byo kwiyamamaza ibihumbi n'ibihumbi bafite ibyapa umuntu akarira amarira y'ibyishimo niki cyabaye oya iby'amoko barabikoresheje nko mu bihumbi 2003 n'urugero nko mu bihumbi 2003 wenda ntabwo bijya bingora kuvuga ku muntu utakiriho nawe ushobora udashobora no kuzaza wenda ngo agire indi forum akoreramo wenda avuga ati vote byo yavuze sibyo cyangwa urabeshya nibuka Faustin twagira mu ngumu 2003 bamubaza twagiye Nyamirambo hariya cyakora hari abantu nka 300 niba nibuka neza kuri stade regionale umuntu aramubaza w'umunyamakuru aramubaza ati ese president Kagame ko iyo yiyamamaza stade zikubita zikuzura wowe urabona utaramaze gutsindwa amatora ataranaba hanyuma aramubaza ngo stade nini ijyamo abantu bangahe hano amubwira ngo stade ijyamo stade amahoro ngo ijyamo abantu bangahe 2025 ati hazatora bangahe dusanga umubare urarenga miliyoni 6 okay ati Kagame azatwara abo buzuye stade ngiye nzatwara abasigaye ibyo byari ukuvuga ngo batese 300 barahakora bake ate aba bantu batabonye bisi n'imipira n'ingofero aba bantu ni bake hanyuma icya kintu cyo kumvisha abantu ko abantu bashobora kwigaragaza nk'abantu bashyigikiye Perezida Kagame hanyuma noneho ariko umukandida wabo akaba ari ku mutima ibyo bintu abantu barabikoreshaga ndetse n'ikintu cyo kwibaza ngo abantu baracyari mu bitekerezo byaboze byo kumva ko nta mututsi wayobora u Rwanda tout simplement baracyari muri bya bintu abahutu ni 85% ku ijana abatutsi ni 14% ku ijana abahutu ni 1% ku ijana par conséquent tugiye no mu matora umututsi yatsindwa ubu ngubu abantu barimo barashaka za majorité politique ubu abanyarwanda barimo baratora ibikorwa
baratora programu nziza none abandi baracyari muri zo nostalgie zabo zo niyo mpamvu nakubwiye ngo aba bantu niyo mpamvu barimo kwisanga mu byaha uwo mukandida uvuze kuko nibyo nkubwiye ntabwo namuvugaho byinshi kuko numuntu icyo nshaka kuvuga ariko iyo turufu y'ubwoko bibiri Kagame yiyamamaza muri Kayove hahoze ari muri Gisenyi muri 2003 muri campaign yaravuze ati hari n'uwavuze ngo tuzubaka inzu tuyuze tuyigire neza nitujya kwitaha azabari witaha urumva icyo byashaka kuvuga nabyo bifite igisobanuro ni ibintu bigenda nabyo ubwabyo bifite igisobanuro ariko icyo kintu cya demokarasi matematike cyangwa se cya demokarasi etinike nanubi byo harabakibigenderaho none uzumva umupadiri witwa Thomas Nahimana umwe washyizeho guverinoma ikorera kuri internet we ideolojiye niyo kwa Kayibanda meme amprivé muganira nakubwira ngo undi Kayibanda tuzamukuraho ibyo bintu usanga ari wa muntu nawe ideolojiye itandukanye niyo aba bantu ba MLND kuko bari abantu babamo ibice byinshi nakubwiye ngo harabahoze ari inkotanya ha hari haraba MLND batakaje ubutegetsi noneho hakaba n'abantu bo bagitekereza muri revolution ya 59 yo kuvuga ngo tuzongera twubaka ikintu kimeze nka revolution ya 59 hakaba n'abari mu Rwanda ariko bamaze imyaka 30 babona izo mpinduka hakaba n'abandi bari mu Rwanda bamaze imyaka 30 babona izo mpinduka kuko niba umuntu nurize ntago mwibuka ko Padiri Nahimana ntiyavuze ngo zaza ku mukandida hano ariya ukorera bigenza gute wabitangaza kare abo bahutu b'impunzi bakegeranya udufaranga bakamuha yamara kwikubitira mu mufuka akandikira president wa Sena ati sinshaka ko president wa komisiyo y'igihugu y'amatora b'umuntu wo muri RPF itegeko nshinga rigomba guhinduka mu ngingo izi n'izi hashira kanya akavuga ati hari impamvu nkibyibuka reka nkubaza akantu gato uzi impamvu ataje se none se kucya ataje ntiyari yarabitangaje se ko ari umukandida kubera icyo ataje kubera icyo ataje nyine kubera icyo ataje erega bari abantu umenye ko nakubwiye ngo yegeranye udufaranga ashobora kuba yaramenye yuko atazatsinda oya si ukumenye ko atazatsinda we agomba gushaka impamvu abwira abantu bamuhaye amafaranga yabo mbwira akantu kamwe mve kuri iyo ngingo tugaruke kuri Dr. Yusta hari abantu nabo tuzi bavugaga ibijya gusa nabo ngabuvuga bavugaga uyu munsi bo bahisemo kuvuga bati turatashye tugiye mu Rwanda turabona wenda ibingibi nta naho bizatugeza baraza bafatanye n'abandi kubaka u Rwanda nagira ngo utubwire turi aha ngaha amahitamo yawe yashingiye kuki bo amahitamo yabo nshatse parayeri nakwiheraho ibyo kuvuga ngo amahitamo yabo cyari ikibazo cyo kureba kugenda ukaganira n'abantu kuko iyo dutangiye kuvugisha bamwe muri bo babandi bakurikira ku mbuga nkoranyambaga baratangira bagahaguruka bakazamura ibyo abantu bahoze bavuga cyangwa ibyo bakoraga ariko reka duhere n'abo bahoze muri FDLR n'abahoze barwana bose baje bakagaruka oya nangiyo blackmail nangiyo chantage nabonye harabayinkuraho ngo bajya kuzana ibyo navuze kera abo bantu bagume muri puberi y'amateka twebwe on avance icyo nshaka kukubwire ni iki ndashaka kuvuga izo mpinduka zishobora kuba ku muntu umva uzumuririmbyi ukabona abantu babiri batandukanye reka twumvikane muri Cote d'Ivoire uzumuririmbyi waho witwa Alpha Blonde yigeze kuvuga ngo tout change sauf les imbéciles ne changent pas. Il n'a pas dit wabivuze. Yaravuze ngo tout change, tout évolue. Sauf les imbéciles. Yose birahinduka uretse ibiburabwenge n'ibyo. Voilà. Tout change, tout évolue. Sauf les imbéciles ne changent pas. Ibi ntabwo ari njye wabivuze ni Alpha Blonde abiririmba. Ariko icyo nshaka kukubwira ni iki. Muri politique abantu barevoliwa mu bitekerezo no mu mitekerereze. Kuko nabo bantu harabo twajyaga tuganira nkababwira nti mwebwe muvuga ko mu rwanyu ubutegetsi yashize imyaka 20 avec des méthodes qui se sont avérées inefficaces uyu munsi ni mwikorere evaluation ni mu myaka 20 ishize muvuga ko mu rwanyu ubutegetsi mugeze hehe donc washaka evaluation ugasanga arimo zero ugasanga ahubwo urimo urategeye hanyuma ikindi cya kabiri hari ukuba umuntu adafite amakuru okay ikindi cya kabiri ngira ngo ndagaruka no kubyo president Kagame yavuze hariya president Kagame hari ahantu yigeze kuvuga aravuga ati turabahendahenda yes ati tugakorana ariko umuntu wanze kigira inyeshyamba sibyo ubonze kigira inyeshyamba yakoresheje langage politique ariko byanga bikunda iyo uvuze ko hari umuntu uvuga ngo hararwanya leta arashaka kuyikuraho ariko kucyo uvuga ko leta ushaka kuyikuraho ariko ukumva ko itagukuraho utaranabigerageza donc nge ikintu ntekereza nuko abantu batanabwiza n'abantu kuri ntabwo ushobora kuvuga ngo urashaka gukuraho leta urashaka gukuraho president Kagame noneho ngo wemere n'ibintu utanashoboye donc nukuvuga ngo hari abatekereza ko kuvuga ibyiza warigeze kuvuga ibindi ari nko kwigura oya reka nkubwire kwigura ibintu byose umuntu avuga abafite facts ibihamya abafite ibihamya abafite ibikorwa bigaragarira amaso ahubwo wajya kuri ibyo wavuze kera ibyo wavugaga ugasanga nibyo bidafite facts
Donc nous kuvuga ko ibyo icyo ikintu cyitwa kuba progressiste. Ikintu cyitwa impinduka muri politique. Erega iyo tunavuga tabingwateza amateka. Eh, sibyo kutabingwateza amateka. Wowe urajya kuzana ngo ariko ngo mu 2025 ngo wigeze kuvugira kuri BBC ngo uvuga ibintu ibi nibi ngo par conséquent ngo byivuga uyu munsi sibyo. No, ntabwo nkubwiye ngo mpamanota. Nge ndavuga ibihari, ndavuga facts. Ababyemera barabyemera wowe igumire muri puberi y'amateka ntabwo nabwo kandi nabashatse yabibona ukundi yari ntabwo nagukuramo nge ndakubwira ko ikibazo gihari umuntu wese wari uri ku butegetsa akabutakaza ibyo wakura byose ntazegera byemera ahazaza aho ha politiki ntabwo turabona muri guverinoma urabona mu bindi bice bigize inteko urabona hehe bo ntabwo ari nje ushyiraho cabinet ariko ntabwo ari ariko nagutumiye nk'umusesenguzi okay ariko hari ibintu nkabingahe ngira ngo mpereho buri hari RPF n'imitwe yishyize hamwe na yishyize hamwe nayo ya koalisiyo twavugaga noneho hari amashyaka mu matora y'abadepite yiyamamaje atari muri koalisiyo ariko yarashyigikiye president Kagame nk'umukandida kinagira ngo kibanze gisobanuka hanyuma guverinoma rero ikora iki guverinoma ishyira mu bikorwa programu y'inyakubahwa president wa Repubulika par conséquent umuntu wari ufite indi programu itandukanye n'inyakubahwa president wa Repubulika sibyo ntabwo de mon côté de mon point de vue ntabwo ashobora kuba muri guverinoma ashobora gukora ibindi ashobora kuba mu nteko cyangwa yakora ibindi iki cyo kiri clear kuri icyo ngicyo icyo nemera nuko hari abantu abantu uko nari mbikubwiye abantu bari muri none se bwa budasa bwa abari independent ubudasa erega ngaya ikibazo none se umuntu ufasha umuntu wari ufite programu yitandukanye ni ya president wa Repubulika kiretse niba utazi ko president wa Repubulika yashyizeho guverinoma ibigiye gushyira mu bikorwa ibyo yemereye abaturage none se wa wundi wari ufite ibitekerezo bye ahita abivaho akajya mu bya president wa Repubulika biyamamaje bitandukanye ariko icyo nshaka kukubwira ni iki ibitekerezo bitandukanye pluralisme politique mu Rwanda iremera muri make urumva ariko uwo muntu ashobora kuba nko muri parliament kuko ni urundi rwego ariko cabinet ni ya president wa Repubulika kandi zabigiye gushyira mu bikorwa gahunda ye yemereye abaturage iki kigomba no kumvikana none uri kumbaza uti ese ejo habo hazaza urahabona uti ariko hari n'abantu bakorana none hari nibyo bita guverinoma de cohabitation nabyo bijya bishoboka guverinoma de cohabitation nayo irashoboka ubwo garutse ku kindi rero nacyo cyane garutse ku kindi iyo ukoze guverinoma de cohabitation akenshi umuntu ashobora gutsinda amatora ya perezida wa Repubulika ariko yajya kureba agasanga mu nteko ari minoritaire akabona ko inteko izamubloka none ubyanga bikunda agashaka uburyo yakorana n'iryo shyaka riri majoritaire muri parliament ibyo nibyo bitaza guverinoma de cohabitation ibyo nabyo birakora ariko mu magambo make kumbwira uti rero ahazaza habo ha politique urahabona gute ahazaza habo ha politique hari ku mahitamo yabo icyo nuko hari amategeko abemerera gukomeza gukora politique yabo amategeko nta kibazo bafitanye nayo hanyuma ikindi kijyanye kuba ari abanyantege nke bijyanye n'amajwi babonye ibyo byo nibo bazaho bagomba kongera imbaraga ariko byanga bikunda 398 n'ibice bingahe byanga bikunda rwose ni umukandida uri ku kabando ayo majwi ni make harakurikiraho iki wenda dukora umwanzuro w'ikiganiro niba hari icyo wakongeraho twanzura kino kiganiro harakurikiraho iki be hasigaye ko president wa Repubulika ngira ngo numvise wahoranye nabo muri komisiyo y'amatora bakubwira ko nibya burundu babishyize ahubwo harakutambwiye ari amashyaka ataragejeje 5% ariko bagapondera akagera 5% azabona amafaranga bahabwa ahabwa imitwe ya politiki yagejeje kuri 5% certainement niba biri mu itegeko bakavuga ko ishyaka ryagize 5% rihabwa ayo mafaranga byanga bikunda bo ibyo ntabwo ari ngiye ubigena ariko ikitegeko rivuga ryavuze 5 kandi nkuko babigusobanuye nta gice cy'umuntu kibaho niba umuntu yagize 4.6% byanga bikunda bamuha amahirwe bazamura ntago bayamwambura bamanura icyo nicyo cyabaye kwanzura rero harakurikiraho iki harakurikiraho iki ngira ngo ubushize nari babwiye kuri mikoro y'undi munyamakuru ikiza gukurikiraho perezida Kagame icyitegeko nshinga ryateganyije nuko kuva ku munsi yatoreweho mu minsi 30 arahira itarenga iyo bavuze ngo mu minsi 30 ni ukuvuga ngo within mu gifaransa baravuga ngo andaya bitarenga agashyiraho PM mu yindi 15 then bagashyiraho cabinet hanyuma bagatangira gushyira mu bikorwa gahunda bemereye abaturage ubuzima bugakomeza nta kindi urumva baravuga ngo abakandida bafatika perezida Kagame yarabakumiriye babuza guhangana nabo wajya kureba ugasanga barakubwira Diane Rwigara mu minsi ishize ejo nari ndimo kubivugaho niyo muvuze ndisekera gusa kubera kuko urumva iyo uvuze ngo perezida Kagame yatinye Diane Rwigara mu matora kwa mutsinda matora
ubundi se ni muntu ki aha icyo nicyo kibazo kuye kubuheraho hanyuma yivuze ngo yatinye ingabire ngabire nabwo amutandukanya n'amateka ye ingabire uhe ni bayi ngabire okay hari bayi ingabire benshi hari ingabire Victoire bavuga ngo yaje gushinga ishyaka bamwangira kwiyamamaza ntabwo ntekereza yuko ari umuntu dukwiye kujya tunatindaho